gasewa gasanze ubaruta uri marayika papayi wawe buri koko n'umutindi n'umutindi w'umugome harimo umusaza seburi koko buri wa gatanu azajya aza kubaririmbira igisope sebu nta kimenya ikinyarwanda seburi koko ageza aha ni ejo m'appelle sebu fierite kwihorera twari kuzajya tubitwara gake tukarinda tubikora none rero uraje bagufi umuntu azakora gake gake kugeza rya rinda agomba kubona ishyo kandi oya kadu ntabwo nkwemerera kujya kwa rwinda tegereza nkabireba nkabireba bikanyobera nge hari ibintu byabyaranyobeye ni biki se nose muravuze ngo urugo ngo rwisumbuye ngo rwateye imbere ugashaka idaraja ryiyongereye ukaribu idaraja riba ryiyongereye kuri urugo niri gute se nyine mubihe nyine nase ni burugo rurimo umuyobozi yobora abaturage bose bagatoto ariko ugasanga nukunwa amazi gusa nta mugati niba mubuze umugati nta nubwo mwaza n'ikijumba cyambatamo umuntu agasomeza ya mazi Bose mbabarira byandenze nkazindutse rwose njye mu bibazo by'abaturage nanze ko Mutoni agenda kaza mu gatiko kuri butike ni mahanga hanyuma saho wanyuze hose wewe wasanze za butike zimutse mama ibyo mama uvuga ni ibiki nimwihangane ihangane n'uyu munsi gusa ahubwo natekereje Mutu buriya arisa yaba yagiye agasiga imyenda ye agasiga n'igikapu cye mva arisi nago zuko byagenze twagiye kuryama twembi turi babiri turaryama turi yorosa ngiye kubyuka nsanga ndyamye ngenyine ndamushakisha hano mu nzu ndamubura nsohotse hanze kureba ndamubura ntabwo nzi igihe yagendeye ngaho sinabikubwiye uriya mukobwa rura rukobwa rusa n'igindi ariko uriya rukobwa rusa n'igindi ako se buriko atari wowe se ari nge wari nge atari wowe ari nge utumye abigene se ni nge utumye abigene ariko nkubu ibyo uri kwivugisha gutyo nkubwo umwana wawe andagize ibibazo kuko twabigenza gute ariko se umve urongeye urabigaruye nk'ibyo bintu ntago nabisabye imbabazi ntago mwambiye muti imbabazi turazi guhaye se ntago ari kumwe bwe mwabinyibwire imbabazi z'uyu muryango zibazinga ntiziba zinacagase ziba ziri mu ndima ibintu tuvuza ni minota 10 itarashira mutangiye no kubigarura oya cyakora icyo ngiye rwose ngusabye ibyo nesha umutwe penda bimenyereye ariko rwose undekera abana oya bareke rwose nica cacere
kanicecetsere nta jambo nongeraho ubu n'irindi navuga niyo namvuze Yesu cyangwa Maria mwavuga ngo ngiye ngo mvuze amafuti ndacecetse ah uragiye udukoje soneka sinakubwira udurumbanyije abantu hari haruguru reka sinakubwira sinakubwira uragiye urihishe turakubuze ubituma na muto natana kubwira ni nuko dufite abashyitsi ku cyumweyo ko basaza kumufatirimo uravugisha kuri CP yego cyangwa urashaka kumva kamvamo akabara rongowe cyane nguki yagi yehe mutoni wanje akabara rongo gatoto barajyahe barajyahe ko mbakandagira wenda bakandagira akabara rongo ariko CP nkubaze koko ubu ngubu kuki ubumbwiye inkuru nziza ukayimbwira muri ibi bibazo bya kiriya gihomora ngo narisa koko ararongorwa mwana we rongorwa maze ndore rero reka rongorwe rero uratere nambwe jaheruri ugiye hehe ngiye kunyara unyara unyara ibiki wowe urashaka kunsigana umurambo wa kadogo hano nushaka unyara aho ngaho nanise ngo nyiramana rwose wagiye ugireka kugira impungenge koko nta kibazo rwose kana nakubwirere garuri ngiye bibi ngibi nanubwo binde bibise ko ari n'iby'umuryango wanyu ngiye nanubwo rwose mbirimo eh hanyuma ninde umukubise mukubita ngiye we hari ubwo musanze mu muhanda njya kumukubitirayo ariko babyita ubufatanya cyaha nyine n'uvuga ngo ubwo rero baradutwara twembe baradufungira rimwe Yesu wenga none munyumvira n'izina ry'Imana ngo bagiye kumfunga burundu ariko rero niba nibibaza ubuzanira mu rugo sinakubwiye narakubwiye ngo twimuke hano muri gatatu barabyanga ndakubwira ngo reka duhunge Esther twigendere waranze none nimurebe barafunze burundu wewe ariko nari nabikwemere ariko n'ubundi ntugire ikibazo turisobanura nk'abantu babagabo kandi barabyumva tubabwire uko byagenze Amo basi panangu zuko natrimanda turisobanura amasibe. Ose. Ari porori uzi nitindi buratse mwerekanje. Sundi simbona kirugumeka. Kado wamba bari koko kankura hantu kankwanwe muri bibazo koko. Kado wa yo kamwana. Umva. Sibyo mbavuka? Sibyo mbavuka seburi. Ararongowe da. Ararongowe barajya he. Arongorwe bajye he. Niba mwaramwaye, niba jomye. Seburi koko mbakandagira. Ureke nicyo cyarisa icyo gihomora. Kibungere kigende kirenga iyo ngi ikijoma cyo. Cyo ntago kiri bujome. Kigize gutya kiragi. Ubu ntibari buzasaba umugeni. Abakungu bicaye hariya nacyo kigasohoka cyambara iyo umugeni. Hakabamo umukungu umukireba akavuga ati nanjye mbonye umugeni umwana mwiza umuntu yashima akabararongo wa profiteye ku mukobwa wanjye. Okay. Ntacyo nagenda rorongotane igihomora kibi n'ubundi bamenye imico yacyo derekira kimeze nk'ikizangwe kirwa kirukanka mu rubindi. Nagenda rongorwa muto. Seburi rwose nkubaze. Iki reka nkubaze ubwo kuba uri gutukunda umwana gutyo nk'imbabazi ubu wasabye kuko zibarizi aba yazisabye zidavuye ku gihe ngiye w'imbabazi nasabye ndacya kuvuga amafuti y'uwo mukobwa ndacya kuyavugara ndacya kwishimira ko umwana wanjye bagiye kumufata irembo bakamusaba bakamukwa noneho bakavuga amazina y'inka tukabahekera mutona karongorwa rongorwa gatoto ibibone rero reka rongorwe babibone barajya hehe barangizwa n'iki se buri koko rongorwa siki ubundi se mbizi nte kutazabyangiza ukabyangiriza n'imbere y'abantu hano ukadusebya tukunda ndavuze ngo va muri ayo rongorwa nawe wangize umuntu udashobotse mwamubona ngiye ntashobotse ngiyewe nange mamona ntazi bya ariko se nka uri mu bicyo ubwo ngubwo uri mu bicyo utazi ibyo ndimo gutese kandi wowe nje nakubwiye ngo muve muri ibyo ngibyo dusimbuke duhite dutegura umunsi mukuru kuzagenda hose rongorwa mwana yewe ariko se ndambarikira noneho ndashaka kudodesha imyenda yitwa rutusu amaboko ageza ahanga ipantaro kuri size darivaje complete none inkweto ndashaka niyo kuzashaka inkweto isongo y'imbere icanye kurya kuri ntuza kugacongo harya imbere kuburyo ishyorongoto yenda kugera kuwaje gusaba neza abantu bakandangare ariko sipe mujya mureba filime ntabwo televiziyo iri hariya ntabwo mureba filime ntabwo muzi ba bantu bita aba cowboy wabonye inkweto babambaye irya bayita Santiago Santiago ndashaka kuzagura inkweto imeze nk'iri kuburyo nkandagira abantu bose nta wundi bareba bavuga se ariko se ndashingira umukobwa wanjye mutoni
Jean Pierre Domuta adaharira. Ndashingira Mutoni Jean Pierre Domuta adahari. Oya ngomba kujya kumutumira no gufata irembo ahubwo akagombye kuba hari. Ariko se yaba hari. Ntabwo byakunda. Ubu se nagenda indege ku cyumweru ikaba oya ntacyo. Azitabira ubukwe nyamukuru ubukwe nyabukwe. Nta kibazo noneho. Mbere yuko ujya kuyobora inama nawe ndabizo uzajya ubanza ufata ijambo icyo bita introduction mbere y'inama urabyumva ukajya ubabwira uti ni ngiyewe Siperansiya nyina w'abasinga umugore wa Seburikokora Uriane Fierite umuyobozi wanyu mudugutu mbere yuko ngira icyo mbabwira rero murabizi bagore mwese ni nge warongowe banko inka yigaju barampeka baranshingira se buri koko arandongora andongora neza abandi mwese muramperekeza ni nge mvuga mujye muntega amatwi reka mbagezeho ijambo ayire kubuko butahe noneho yewe yewe gatoto murajya ye gatoto murajya ye uninde se umba sepe Muyaba tutabare yapfuye we yapfuye nyine bamwice umva rurinda yamufashe gutya arakubita umutwe usakaramo kabiri yapfuye ndemuma maboko yewe kadogo kadogo baramwice we narabivuze ariko ibyo bintu muto narabivuze nubwo mutanyita Yeremia cyangwa Yeriko cyangwa nde nje ndi umuhanuzi kintu bitagikubita umusaza gitwika inzu y'ibitabo inararibonye narakibwiye nti vuba hangaho uraje upfi ntapfuye najye gusabana ni nubwo wagyugira ubumuntu najye gusabana ni monyo mukuzimu ngo kingira ubumuntu yakubitaga agira gutya kubitare yakubitare yakubitare abona ndi umuntu se ma upa mwese murashitse rongo mura narabivuze se buriko nta muntu ujyume mukira se buriko ngo abiheze ndabiba naje ndasabana ni monyo noneho naje nzaza nje gushyira ku itaka rya nyuma urumva nta soni arapfuye adapfa hari imensi ishize mbivuze se barapfuye nye ubwo rekana nigendere sha apfuye se na ariko ubundi waba basize batabyanduruye nge nkura hano Rapfuye ni. Ngira mu. Ngira mu. Ruzi yenda ko shobora kwemera ko police sanga hanga bazafatire na hanga. None subwo umva. Cyamafaranga se bahishe musigitanda wayawe. Nayibutse niyo nahereye ko yewe. Ariko se waje tukagenda. Umwana se. Ah, kuzibini. Umwana ntitumunyura ho kwishuri. Wowe waretse batadufata.